uwo mugabo ahari bikomeza kubirata bikomeza kubishya muri mu mashusho media barati utazashuduka bakwije gukura musore harabandi bakobwa biganye nawe gute bahera bakobwa biganye nawe bariganye Valentine itonde nimba umufite wibivuga wibivuga batakwica Valentine haleluya Na yindi nkuru iri kuvugwa no mu gihugu cy'u Rwanda usibye inkuru y'uyu mukobwa wamamaye mu mazina ya Dore Imbogo umaze kwitaba Imana kuri uyu mugoroba kuwa gatandatu tariki 27 z'ukwezi kwa 7/2/2024 uyu mukobwa amaze kwitaba Imana aho yararwariye mu bitaro by'Ikibogora aho yatakambaga cyane agira ngo bamufashe ariko bakamuterera hejuru bamwe bakabikora abandi bakagenda bamuseka cyane ahangaba bamwe bavugaga ngo ni prank abandi bavuga ngo ari kwigiza abandi bavuga ngo ari kugenda ashaka miliyoni kugira ngo nigera ngo azave mu bitaro ariko uyu munsi nabo ariko byagenze uwiteka yamaze kumwisubiza Uyu Dore Imbogo yitabye Imana afite imyaka 25 ishira 26 yavugiye mu karere ka Nyamasheke amazina yiswe n'ababyeyi n'inyiransenge yumva Valentina cyangwa se Vavam anga yamenyekanye mu mujyi wa Kigali yamenyekanijwe n'uyu mudamu yakoreraga akazi ko mu rugo gusa we yagendaga avuga ko yari yaraje muri Kigali gushaka umuntu wa muzamurira impano Dore ngo ko yaraje kureba bamuriki kuko yavuga ngo ni mwene wabo yashangwa muzamurira impano gusa nabwo hari yisanze kuri uyu mubyeyi wamukoreshaga akazi ko mu rugo ariko agenda hamagara n'itangaza makuru amuhuza n'abanyamakuru bakaze gusa nago byaje kugenda neza baje gutandukana gusa yamugejeje kure hashoboka yamukishije kwa yagwa mukisha kwa Sabe ndetse no kwa Mirene no kubindi binyamakuru hano mu gihugu cy'u Rwanda na Gerard Mbabazi barakoranye n'abandi benshi cyane bakoranye ibiganiro Nabwo ari byo gusa na komedi cyangwa se filime yarazikinye kuko yari afite Imana irenze yarasetsaga cyane azi kuvuga ndetse azi no kurangura ijwi ryiwe rikagera kure cyane gusa uyu mukobwa nubwo yakunzwe cyane hari abantu bagendaga bamwitendekaho nawe akabasubiza mu buryo bukomeye cyane gusa tutarajya kure uyu mukobwa yahuye na Bruce Melody yahura na Superman yahura n'abandi bakomeye cyane gusa ngo wamugiriye umumaro ni Bruce Melody kuko yamuhaye imashini doda amuha n'andi mafaranga kugira ngo agenda yigure uyu mukobwa bivugwa ko yari yaraje kuzamura impano no gushaka amafaranga yo kugura abana bihene ndetse no kugura uringa kuko ari byo yashakaga amafaranga yishakiraga yumvaga yaguringa akazorora cyane kugira ngo abone amafaranga yo kuzubakira biwabo ndetse no kubaka inzu yiwe kuko yarafite iyo ndoto uyu Dore Imbogo amaze kwitaba Imana abantu benshi bacitse ururondogoro bamwe ngo twari twarabivuze abandi basaba Imana imbabazo bakakanya bari kumabi bavuga ati Imana tubabare ibyo twakoraga nago tubizi harimo abavuze ngo nabwo arwaye abandi bamuki iteka atari kwigeza ari kwa muganga ashaka amafaranga abandi n'abati uyu nguyu ni umutekamutwe n'umusikama we na Dr. M ariko aka kanya ubu bamaze kumenya ukuri bamwe bari gusaba imbabazi abandi bari gutakamba cyane abandi bavuga ati ni Dr. M wadushukaga bitewe n'amakuru yabazaniraga cyangwa se n'andi magambo bakoreshaga ku mbuga nkoranyambaga ubu aka kanya buri wese ari kwicyuza abandi basaba imbabazi uyu Vava wakunzwe na benshi wakinye filime kakahava wakinye komedi kakahava bitewe n'abantu bamukeneraga wakoze ibiganiro byinshi cyane uko yasetsaga abantu nawe yisetsamo bikaryohera buri umwe wese wamukurikiranaga uyu Dore Imbogo nubwo yakoraga ibyo bintu byose akabikora neza gusa nabwo haburaga bamukoma mu nkokora bagashaka ko batukana nawe bitewe n'amagambo yavugaga bakamusubiza Ahangana we yararakaraga akabasubiza cyane mu mujinya mwinshi cyane bitewe n'amagambo wamurekuriragaho nawe yapangaga ndakakurekuriraho amagambo akomeye cyane gusa ibi byose Ribu yaje kubyitambikamo ija kumucyaha imubwira ati ibingibi urimo nabwo ari byiza nawe yaje gusaba imbabazi abanyarwanda Aka kanya hari umukobwa ushima Imana n'abantu ari umukobwa wisiga amavuta akamufata ari umukobwa umeze neza cyane ari umukobwa wari ufite igikundiro dore ko yari afite n'umushera ariwe wita Dr. M usibye ko bavuga ngo bari gukina prank hano mu Rwanda
gusa nubwo basaga nk'abakina prank ngo dore imbogo yari yaraguyemo yaramukunze cyane, ariko Dr. M ngo bikagaragara ko ari umuntu wishakira amafaranga cyangwa se hit byarangira ngo akazamuta. Gusa ku mbuga nkoranyambaga Dr. M yarabigaragaza avuga ngo dore imbogo afite abana, amutuka cyane, azana n'andi makuru adasanzwe, kandi abantu bari bazi dore imbogo bari bazi ko adafite abana. Gusa aka kanya n'agakibarizwa mu isi y'abazima, aka kanya Uwiteka yamwitije yamwisubije. Abanyarwanda bose ubu ngubu bari hejuru, bari guterera hejuru, ababivuzeho, abatabivuzeho, buri wese yacitse ururondogoro, bamwe barira abandi baseka, abamukundaga bari kurira cyane, abandi baserebura mu mitima yabo. Dore nuko abahanzi baheruka kubiririmba ari Bull Dogg ndetse na Riderman bavuga ati umuntu bamushimiye iyo yapfuye, baserebura iyo yapfuye, bakarira iyo yapfuye. Ubakakanya bamwe bishimye abandi bababaye, gusa icyo ngicyo ntago cyakuraho kuko umuntu aba ari umuntu. Akigera mu bitaro yasaga nk'umuntu ubizi ko atazagaruka, kuko aya magambo yarayakoresheje avuga ati muzansabe imbabazi abonahemukiye, ninasubira i Kigali muzabansabira imbabazi rwose, sinzi ndi kuribwa cyane, imiti iri kumenda, amafaranga ari kunshira. Ariko bamwe si babyumve bakavuga atanga n'ubutekamutwe. Gusa uyu mukobwa yarabarabuye kuko yavugaga nk'umuntu utazagaruka, kandi koko byarangiye atagarutse. Uwiteka muhiruhuko ridashira, uwo ni umuja wawe, sinzi niba yaba yaracumuye birenze ku buryo utamujyana mu ijuru, ariko ijuru ararikwiye. Murakoze cyane kubana natwe, mwari kumwe na Eric. Bye bye, mugire igicamunsi cyiza cyaze, mugire umunsi mwiza.